ishyeke cyari kugorewe koresha insta voice naza kugufungura phone arayumva iyo mukobwa ntumusike ntago bishoboka cyangwa bishoboka yewe waragendesheje rwose Mama nuko yihangana kuri ino suru. Nawe kandi usigaye stavo se mugabo. Warizanye wishyira wa mugabo. Allo. Kagabo kakabga. Umva ko nagushaka. Banje narizanye aje afite miliyoni 100 ushakira kihuta bwo kiri mu gasaba. Arize. Yaranze ifite kandi ndashaka kumushyushya nkamwongoza tugasubira. Ah. Numvise usigaye afite faranga. Nabyumvise ko na itariho. Yego twumvise ko telefone itariho. Ariko kicicaho cyacu nigeze kumvaho ko abayobozi banyu bananiwe kuba bakemura ibibazo ibibazo byanyu byagenze gute ngo munyumvishwe abayobozi banyu babayobora mudugudu wacu nyine cyaramunani mudugudu ni wa muntu udafite rwose akantu ntago yakujya mu kirango cyari ngo uzaza ngo uzaza bigaraga ko rwose abarariye na rusuko yare rusuko ikibazo cyawe uyu nteruka cyagiye mumbwira ngo uyu bamufunze ngo bamufatanye umwana cyagenze gute ko bwakiye nkamubona hanze mudugudu nyine yamuhaye amafaranga ese muko wamuhaye angahe ese mu mudugudu amafaranga mudugudu abwiye ko arya rusa yes afana ndashaka ko mumfasha abantu bantu ngiye ngiye kureba panda gare hanga mu ndashi mbere si wari ku nkuru ariko cyane wa wuya mbere oya ko ni wari ku nkuru ariko cyane yerekana hasa ni nani mwanga hasa Has it? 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 Mudugudu wa karabaye. Igihe nzabonera uwo mugabo bakorana nibwo nzamureka. Hashimye imyaka 10 mirongo itatu ingahe. Uzaba ugifite. Ariko muyoboye ereka nkubwire. Narizanye buriya na mukuru. Ngatubwiye ikintu wa mukuru. Narizanye. Merutse kumusanga hari ahepfa ari kumwe n'umugore witwa mama Anje n'inshuti yanjye. Mani, ibi ngo ngo nari byo ko ndabana cyo kizakizanya abana. Ako cyo nakukoreye ni kigore ngo nakuhaye abana abana arabo arabumutisha. Tunyase twibye. Mbanyase mundi. Ndeba kana ko mujisho kuntu ngiye nshobora guhamagara nariza erega nubundi ninjye wa mwanzi wese yigeza nyanga yanyanga se yabihera urumva se yakoma kandi ari ndaya ni ndaya ariko muko witonde twagiye no kumurenge nubu impeta mba nayikuyemo kugira ngo atanyicira isoko nshobora kwibonera undi mugabo ufite amafaranga najya kumurenge yirwa myango mushyira utwa umva ngani mugabanye umva mubwiye atawe mama mushyira utwana se wakagoryiwe uri amwajya mu ruki mama umva mubwiye bereje ubere injije wowe witonze mama mubwiye akasugiye uguha ukadufasha natwe kandi nawe wifashe ariko muzampa amafaranga oya kuyego tuzayaguha pe ntago nzatanga umunyabyaha tuzayaguha reko nzadufashe Weni muvuga neza ukabuzi neza kaje. Aje. Kandi azaza mbiza. Nyine nimba ubize neza kazaza. Narizanye cyambere akunda abagore. Ugomba kuzamamagara. Narubize. Ugomba ngiye kuzamamagara. Cyangwa suga magana mugenzi wanjye. Ako muyobozi. Andika nimero zanjye. Kuko njyewe ubu ngubu muri iyi minsi ya gatelefone kanjye kamwe. Muyobozi ntaguciye mu ijambo. Ariko ndashaka kugura telefone. Nanjye ndashaka kumugeraho kuko yahemukiye mama. Wabwira uyu mukobwa kubera ko bakorana akamuhamagara akamubwira ati nakuzaniye imari kuko bacuruza abantu. Ngwino duhurire ahantu nkwereke imari nakuzaniye. Wavuganye n'uyu nguyu mugahita amufata narizanye. Ese ubushize ko numvaga muvuga ngo uyu yahamagaye narizanye ngo basanga narizanye yabazane abayobozi ngakabatera ngo nimba rivuga ngakabaci. Kyogya dutegera mwaje tutasikari. Bashaka ko dupana mwe. Ni wabo berinjire. Ariko nawe wari uziko atanga ngo ndagende ariko. Sinari biska nari kwa maga. Kari kabizi kajyane. Uyu nagari bunchike n'ubu. Katware. Ariko banzu meni meza. Andi kazi ya rukarindwi. Banzu ya mazina yawe. Nje nitwa Chantal ikizanye Chantal. Ndumva abayobozi mwatwituriyeho. Bari babituniraho batari abakunja kunja. Ugambera abacitse n'ubwo barabacika. Yoga boss wanjye rarere. Sheri nta rutuguru kurango rusumbije. Nje ndu umugore wa narizanye. Uyu ndiribu. Ndu umugore wa narizanye mukuru wowe uracyari umwana mu gakino. Nje mfite uburyo nzamufatisha. Handika 82 muyobozi. 43
mirongo itatu mirongo irindwi muyobozi bahita njyewe kanakuze nosiyata kugira ngo uko narizanye yagucika niko yancika yaranga yancikacika abayobozi ariko muyobozi njyewe utarewe butamukurikirana umva nzamwifatira kuvuga ngo abayobozi ninjije wanjije wari wowe ni gute se ni gute abayobozi bahamagara umuraka bacika reka mubwire umukobwa akeneye kujya mu ngorora ishyano ntiribakiwawa reka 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 aranjya uyu nguyu yaragiye itagata niho bajyana abagore n'abana Ni imirizo y'amafarashi ntabwo ndi mugenzi wawe nta nuko nanjye naba mugenzi w'icaka mirongo irindwi wagahinja we mirongo ine na gatanu tuza mbagezeho nagatanu uzuriya ubu si dore ayifite ariko numvise ko na nyoka yose muyobozi nyuma y'amezi atatu nizera ko wenda n'uwo nguwo wamfashe ku ngufu yaba yabonetse nibafata narizanye asazana n'iriya ngegera yindi bari bari mama ngiye kandi gusezeranye saba yabonetse kandi uzahabwa n'indishyi y'akababaro oya dukeneye ubutabera disiwe mama wanjye se bamuvuga ubutabera mugiye kubona vuba ngaha bidatinze uyu mukobwa ngiye kumujyana twaro ngegera kasi mujyane uyu mukobwa n'uyu ni karashika si umwana wawe zeruye ariko ni umwana wawe dufatanya akazi dufatanya akazi ushaka kuzamukara kuri finali ariko nawuneza abamfata n'aba ku ngufu yadati ndagutaha ntabwo baba baramfashe kuko ese bagufashe wari umutsi kuki wabyemeraufate ku ngufu arananiye abantu mubyara abakobwa murimo murandeba rero umukobwa we ntiyoroshye waduhagararanye ku muhanda tuba turi mu kazi twebwe bakorera ubuvugizi ku nzego zinkuriye hanyuma y'ibyo mumagaye na panda gari njyane uyu ni umukobwa kandi n'uyu mukobwa wawe uyu ni umugira inama isa nk'aho ari iyanyuma kuko tugiye kuzajya dukora n'imikwagwa ahantu baba bateraniye turebe ko twajya tugenda tubakora mu mihanda kuko aba ngaba nyine nibo bafasha n'aba bana bari muri pirimeri bakabayobya oke mwakoze nyine kuba twaganiriye mushaka ababyeyi banjye mwakigendera uyu mukobwa nkamuhamagariye imodoka imujyana ihamagare rwose samurakoze tujengereje bayi muyobozi umva rero mubwire wa mukobwa akoze ibibi byinshi biragaragara kandi tuvugangiye guhamagara imodoka ikujyane nta kindi kintu turengeje ntabwo bishoboka rwose ngenda gusabye ndagusabye kugira ngo ujyane mu buyobozi ngenda bafashe kugera kuri uwo muntu ibi ntabwo bishoboka byamaze kurenga ngenda bafashe mu mbabare kugira ngo mumfunge byamaze kurenga ugenda biginze mu mbabare ubu ntabwo bishoboka bigiye ndabwiye mbabare mu buyobozi ngenda bafashe kugeza uwo muntu reka mubwire ikintu kimwe uyu mbabare ubu byageze mu mategeko ugiye gukurikiranwa n'abantu muri make uyu mbabarira hanyuma yo kugira ngo babone uwo narizanye niharamuka abonetse bagasanga nta cyaha kiguhama uzasohoka utahe kandi uzataha amahoro ariko narizanye yabonetse mu gihe ataraboneka ntuzigere urekurwa n'umuntu ngende ubafashe kumufata noneho ndabafashe ariko mureka kujyana mu buyobozi abantu mu muhanda uko nguko uzuhobera umuntu bisobanuye iki ariko mbanze utakenyibuka nawe yenda kwibuka ndakuzi si wowe Fridausi mana ntiwumva ko wanyibagiwe ni njye Chantal
wamugore mwakoze ubukwe banararanye n'abantu benshi cyane ntago mba mbibuka basi narizanye kugukura mu byarananiye mbabarira basi twongere dukunda maze gukubitwa urakenya amafaranga nagusigiye n'ibintu mu nzu byose waragurishije ubonye kungarukira narizanye